Reka nongere mbahe ikaze aho bakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye tubona umukobwa rwose ufite ubumuga bwo kuba atagenda, yari ari mu kagare ari gucuruza, yari ari ku muhanda. Abakiriya bakomeje kugenda baza, turabona hari umukiriya umwe w'umusore yaraje atangira gucagura imyenda, umukobwa aramubwira ngo rwose ntago duhenda, ntago duhenda, wacagura ukarebamo iyo ushaka rwose. Umuhungu yarakomeje agerageza arebamo imyenda myiza, agenda areba rwose, yaje kubona ikabutura nziza, arangije ayihitamo. Yatangiye abaza umukobwa: "Ni angahe?" Umukobwa yamubwiye ko ari 5,000 byo muri Nigeria, 5,000 byo muri Nigeria. Ariko umuhungu yaramubwiye ngo ayo ni menshi, ayo ni menshi rwose, ntago nayatanga. None wowe uri kugira ngo nkugurishe angahe? Ese nta nubwo ubona ko ndi mu kazi njyewe? Uri mu kazi ariko ayo mafaranga ni menshi. Nimba ufite gahunda gabanyaho gake, iyi kabutura rwose nayikunze mbashe kugura. Ngo wayikunze? Ntabwo ubona ko iyo kabutura ifite design nziza koko? Ishyura ayo mafaranga rwose kuko ntabwo ari menshi. Umukobwa rwose yakomeje aramubwira ngo nimba udashoboye kuyigura yishyira hasi rwose, abandi baraza kuyigura. Umuhungu byaramushobeye, arangije ayishyira hasi arigendera, ariko akigenda umukobwa yaramuhamagaye: "Mukiriya, ngaho ngaho yazane, yazane." Umuhungu yakomeje kuyireba rwose, ubona ko agenda yipima, arangije akora mu mufuka amuhereza amafaranga. Turabona rwose yamuhaye amafaranga, arangije arayijyana. Umuhungu yari yayikunze rwose kuko yanze kuyisiga, arangije ayicishaho arayijyana. Umukobwa rwose turabona yakomeje ategereza abakiriya, turabona rwose hariya hari umubosi umuha imyenda, yaraje aramubwira ngo nyisize hariya, mbonye yari igiye gushira, niyo mpamvu rwose natinze, ariko nje gutora indi kugira ngo abakiriya bataza kubura imyenda kuko hariya hari abakiriya benshi. Ufite abakiriya benshi? Reka nguhe n'iyi ngiyi, ndabizi rwose baraza guhita bayigura. Ntabwo amafaranga ari menshi, ndashaka 25,000 byonyine, ntuyarenze rwose. Ubwo andi araza gusaguka hejuru araba ari ayawe rwose, ntugire ikibazo. Araba ari ayanjye? Ni ayawe rwose, nta kibazo, nayakwemereye rwose. Turabona rwose umukobwa yaritotombye ariko abura uko agira arayifata. Ariko agenda amubwira ko ayo mafaranga ari menshi rwose, kuyabona biragoye. Umugabo yaramubwiye ngo genda uraza kuyabona, uraza kuyabona rwose, iyo myenda ni myinshi ndabizi, ntugire ikibazo. Umukobwa nta kundi yari kubigenza, yarayifashe rwose arakatisha akagare kiwe, arangije areba inyuma aragenda. Uyu mugabo nawe yari afite rwose, yari afite ikimoto kimeze neza, turabona wa mukobwa rwose ari gucuruza, hahise haza abasore babiri bakomeje kugenda bacagura barebamo imyenda myiza, urabona rwose umuhungu ari kwipima ikabutura arebe ko yamukwira, bagenda bacagura barebareba rwose, ubona ko umukobwa afite imyenda myiza, urabona ko ari akajaketi rwose ntacyo kabaye, turabona abahungu iyo ni angahe? Ikabutura ni 5,000, umupira ni 3,500. 3,500 umupira umeze gutya? Gabanya ibiciro tubashe kugura. Abumvishe amafaranga ari menshi barangije barayireka barigendera rwose. Mugende. Ubundi se mwari muzanye amafaranga angahe, ko nzi ko nta n'amafaranga mwari mufite mwebwe? Wa muhungu wari waguze ubwa mbere yaragarutse rwose, yaragarutse aza kugura nanone imyenda hano. Urabona rwose yafashe umupira ufite n'ingofero, arangije aramubaza ngo: "Uyu ni angahe?" Umukobwa nawe yahise amubwira ko adahenda rwose, ari 4000 byonyine, ni 4000 nibyo tugurisha kandi nta nubwo turi guhenda. 4000, 4000 ni byinshi, gerageza kugabanya rwose kugira ngo tubashe kugura. Turabona rwose umuhungu yakomeje kuvugana n'uyu mukobwa, bagenda baganira. Urabona rwose umuhungu ntabwo ari ukugura gusa, kuko ubanza no kuza gutereta byamuzanye, kuko urabona ko ari kuza akaguma aho ngaho ashaka kuvugisha uyu mukobwa. Umukobwa yahise amucagurira agapira keza k'umukara, arangije aramubwira ngo: "Aka ngaka ni 5000 rwose, kandi urabona ko kajyanye n'iriya kabutura wari wajyanye bwa mbere." Umukobwa yamweretse n'iriya kabutura rwose, amubwira ngo: "Irakubereye rwose, nushaka ntuyisubizemo hano kuko iyi ni iyawe." Umukobwa rwose urabona ko arakomeza kuvugisha uyu muhungu yisetsa, urabona ko nawe yamaze gutwarwa rwose n'uyu musore. Umukobwa ntasanzwe rwose, urabona ko nawe ku bwiza aramurika rwose. Turabona rwose umukobwa arakomeza kwigisha uyu muhungu ngo abe yagura imyenda myinshi kugira ngo ibashe gushira. Mbibutsa rwose gukanda subscribe nimba mutarayikanda kuri channel yacu East African Movie, kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Turabona rwose umukobwa yarirakaje kuko uyu muhungu yari yarayanze kugura ino myenda, ariko umukobwa yaramubwiye ngo: "Ndakugabanyiriza, ariko iyo myenda rwose ntuyisige." Umuhungu yahisemo gushyira hasi uriya mupira umwe w'ingofero, arangije yiyemeza kwishyura iriya myenda ibiri, umupira n'ikabutura. Umukobwa yakomeje kwirakaza, ariko umuhungu yarangije aramwishyura rwose, amwishyura 10,000 byose. Ariko umukobwa akomeza kumubwira: "Watwaye n'uyu mupira, kubona rwose uyu mupira ari mwiza kandi wakubera." Umuhungu yishyuye amafaranga menshi, arangije arenzaho, maze umukobwa aramubwira ko umpaye menshi. Umuhungu aramubwira ngo: "Nta kibazo, asaguka n'ayawe, nakunze rwose ukuntu wahisemo gukora business nziza kandi uri umukobwa." Umuhungu akigenda ariko yaje kugaruka, arangije aramubwira: "Nari ngiye rwose ntagusezeye n'ukuntu wangurishije neza, uri umukobwa mwiza rwose, urabeho, tuzasubira ubutaha, ndabizi neza ejo cyangwa ejo bundi nagaruka nkaba nagura, nta kibazo rwose, uzaze kandi, cyangwa se wampa nomero yawe kugira ngo tuzajye tuvugana." Umuhungu rwose yisabiye nomero, arangije umukobwa nawe nta kuzuyaza yahise ayimwandikira muri telefone. Akimara kuyimuha muri telefone, maze aramubwira ngo: "Ntuzanteshe umutwe, ntabwo nkunda abahungu rwose batesha umutwe, ntuzabigerageze rwose." "Nta kibazo, ntabwo nagutesha umutwe." Urabona rwose umukobwa yasigaye yisekesha, urabona rwose nawe byaramushimishije, umuhungu yamuhaye amafaranga menshi arangije anarenzaho. Turabona rwose hari aho umukobwa yari yicaye ari gucuruza, wa muhungu yaje kugaruka, arangije aramusuhuza: "Umeze ute?" Umeze neza? Akazi kari kameze gute? Njye akazi kari kugenda nta kibazo rwose, abakiriya bari kuza ari benshi. Urabona rwose umuhungu yamuhagaze iruhande, arangije aramubwira ngo uyu munsi ndakugabanyiriza rwose, ntago nguhenda, ntago nguhenda, dore nazanye n'imyenda myiza itameze nka ya yindi rwose. Urabona nibwo nafunguye ibaro, imyenda ni myiza rwose, wareba neza rwose iyo wakunze kugira ngo ubashe kuyijyana rwose. Urabona rwose umuhungu yatangiye aganiriza uyu mukobwa, acishamo akamubwira n'ukuntu ari mwiza, ni ukuri mpora nza hano kubera wowe, mba nza kukureba rwose bitewe n'ukuntu umeze, iyo nkubonye numva mpise nduhuka. Umukobwa rwose yaramubwiye ngo njye nta birenze mbona nta bwiza bwanjye, nta bwiza bwanjye rwose, ahubwo nimba ushaka kugura wagura imyenda rwose kugira ngo imyiza itaza kugucika. Umuhungu yaramubwiye ngo nta kibazo, amafaranga arahari rwose. Umukobwa rwose bamuhereje amafaranga, arangije asaba uriya muhungu rwose ko umpaye amafaranga menshi n'ay'iki? Nta n'umwenda wigeze ufata rwose. Ntugire ikibazo, ntugire ikibazo rwose, amafaranga ntago nayabuze, amafaranga ndayafite, ahubwo nagira ngo rwose ngusabe nimba bishoboka mbe nakujyana kwa muganga bakuvure, ndashaka kukubona rwose ugenda wemye umeze neza. Koko se ni ukuri nanjye ntago nabyanga nimba wifuza kumfasha, hariya hirya hari ibitaro rwose biri hariya kandi hari umudogiteri tuziranye, ndabizi neza yakuvura rwose iyo ndwara igakira ukareka kugendera mu kagare. Ni ukuri turabona rwose umukobwa yaramubwiye ngo nta kibazo rwose wanjyana, nanjye nifuza kuba nagenda rwose nemye nk'abandi. Umuhungu yaramubwiye ngo reka ngusunike nkugeze hariya babe bakuvura rwose. Turabona hariya ku bitaro rwose umuhungu aracyategereje, umukobwa turabona bamukuye hariya mu bitaro rwose, urabona ko akagare atakiri kukagendamo, umuhungu byaramutunguye rwose kubona umukobwa ahagaze yemye, nubwo atarakira neza ariko urabona ko yamaze guhinduka rwose, yatangiye guhagarara, na ka kagare rwose barakabahereje, umuhungu arangije atangira kugenda amwigisha kugenda gake gake, nuko karangiye rwose. Mwakoze kudukurikira, njye mwari kumwe ni Birasa Official, ntimuzacikwe n'indi filime y'ubutaha. Bye bye.